Nawe waba umutagatifu, erega nicyo wahamagariwe. Ni iki twakwigira ku batubanjirije? Ibuka igihe ubatizwa. Kuva ubu no mu bugingo bw'iteka, ubaye urugingo rwa Kristu, we musaseridoti, umuhanuzi n'umwami. Ngayo amagambo wavugiweho muri batisimu. Wagizwe ikiremwa gishya, wambikwa Kristu. Ese itara ryawe riracyaka? Ese umwambaro wawe urakererana? Humura, garukira Imana. Abatagatifu n'abanyabyaha bababariwe. Akira Kristu. Ikiganiro Ibirari by'Ubutagatifu mukigezwa na Beata Mukarusanga, umukristo wubatse urugo. Bavandimwe mukurikiye ikiganiro Ibirari by'Ubutagatifu, Kristu Yezu akuzwe. Uyu munsi ndashaka kubasangiza igikorwa cy'impuhwe kidasanzwe, igikorwa cyo gusabira roho ziri mu purugatori. Twibuke yuko mu bikorwa by'impuhwe Yezu yigishije mu Faustina mutagatifu harimo no gusabira roho zo mu purugatori, ko ari igikorwa Imana yishimira cyane. Abantu bari mu purugatori, amasengesho aba ari ku isi abagirira akamaro kurusha yewe n'ay'abatagatifu bari mu ijuru, kuko twebwe abari mu ijuru ntibashobora guhongerera ibyaha, ariko twebwe abari ku isi tuba tugishobora gusenga mu bubabare bwacu mu gihe cy'ibigeragezo byo ku isi. Icyo gihe rero amasengesho yacu ku bantu bari mu purugatori agira agaciro. Ngiye rero nagira ngo rero mbasangize uyu munsi, kuko turi mu kwezi kwa 11, ukwezi Kiliziya yaduhaye gusabira by'umwihariko roho zo mu purugatori, tuziturira misa, tuzitarura n'andi masengesho n'ibindi bikorwa bironka indulgensiya, ni ukuvuga bikuraho umwenda w'ibyaha. Ubu ngubu nagira ngo tuganire ariko tunasenga. Ngiye kubanza mbabwire uko iyo shapure imeze, hanyuma tuhite tuyivuga, binafashe abadashobora wenda gukurikira ibiganiro bya YouTube. Murabona ko ifashe mu buryo bwa audio, mwayisangiza abo basaza n'abakecuru aho biryamiye bakayivuga. Iyi shapure rero ivugirwa ku ishapure isanzwe, ishapure ya rozari. Ni Yezu ubwe wayigishije mutagatifu Gertruda, umubikira Yezu yakunze cyane, akamuha ubutoni budasanzwe, kuko ndibuka ko nsoma ubuzima bwe hambere nahoze natangajwe n'interuro aho Yezu yamubwiye ngo: "Abazanshaka muzanshakire muri tabernakuro cyangwa mu mutima wa Gertrude." Ni ukuvuga yuko umutima wa Gertrude n'umutima wa Yezu byabaye umutima umwe rwose. Yamusabye rero yuko yakoresha ayo masengesho yamwigishije avana roho zitabarika muri purugatori zikajya mu ijuru. Yamubwiye ko rimwe mu masengesho avugirwa kuri Ndakuramutsa Mariya 10, ku masaha Ndakuramutsa Mariya 10, amasengesho n'ubwo tuvuga, rimwe muri yo rizamura roho 1000. Ni ukuvuga ko Ndakuramutsa Mariya 50, ndavuga ya masengesho nyine avugirwa ku masaro ya Ndakuramutsa Mariya, urumva ko aba ari amasaro 50, ubwo tuba tuzamuye roho 50,000. Nimutekereze icyo gikorwa cy'impuhwe ukuntu ari kinini cyane. Ni igikorwa cy'urukundo runini pe, rushyitse. Ukuntu rero ivugwa: habanza ikimenyetso cy'umusaraba, tugakurikizaho Ndemera Imana Data, tugakurikizaho Dawe uri mu ijuru, Ndakuramutsa Mariya eshatu na Hubahwe. Umwanya w'iyibukiro tuvuga indi Dawe uri mu ijuru, hanyuma ku masaro 10 hagavugwa iri sengesho ngo: "Dawe Mana ihoraho, ngo tuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen." Hanyuma ukabivuga inshuro 10 kuri ya masaro 10, hanyuma wayarangiza ukavuga iri sengesho: "Mutima mutagatifu wa Yezu, fungurira imitima na roho zose kwakira ukuri n'urumuri by'Imana Data. Mutima wa Bikira Mariya uzira inenge, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Hubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahe ubu n'iteka ryose. Amen." Ukongera kuvuga Dawe uri mu ijuru ku mwanya w'ibukiro, n'aya masengesho ugenda usubiramo inshuro 10 ku masaro 10, kugeza ishapure uyirangije, ugasoza n'ikimenyetso cy'umusaraba. Twisuganye rero, tugiye kuvuga iyi shapure, kandi ndasabye mbingize ngo uku kwezi, niba kuri nk'abari kuri channel y'Ibirari by'Ubutagatifu bamaze kuba 1000, mbashimira ko mwagiye mutumira bagenzi banyu tukaba twaruzuye umubare mwiza w'1000, nagira ngo mbabwire ngo twese tuyivuze, nimufate abantu 1000, turamuka tuyivuga buri munsi, uko ni mu 50 bya buri munsi buri wese azamuye, hanyuma mwumve ukuntu. Roho ngira ngo zo mu purgatoire zazamuka zose. Mureke dufatanye maze dukore icyo gikorwa cy'impuhwe z'Imana. Rero mwamaze kwitegura, reka dutangire ishapure yacu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe ntunze ukandengera iteka, kandi ndabyangira ko byicishije Yezu Kristu umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe, amen. Nemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi, nemera n'umwana w'ikinege Yezu Kristu umwami wacu, wasamwe ku bwa Roho Mutagatifu, akabyarwa na Bikira Mariya, akabara ku ngoma ya Ponsiyo Pilato, akabambwa ku musaraba, agapfa agahambwa, akamanukira mu irimbi, ku munsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose, naho azaza aje gucira urubanza abazima n'abapfuye. Nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu, n'uko abanyabyaha bikizwa, n'uko abantu bazazuka bakazabaho iteka, amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago, amen. Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira, amen. Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira, amen. Ndakuramutsa Mariya wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira, amen. Hubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahe n'ubu n'iteka ryose, amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye no mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuwe muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari muri ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye, amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bo muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuwe muri Kiliziya yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bo muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Mutima mutagatifu wa Yezu, fungurira imitima na roho zose kwakira ukuri n'urumuri by'Imana Data. Mutima wa Bikira Mariya uzira inenge, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Hubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuwe muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri Kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri Kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, aho tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Mutima mutagatifu wa Yezu, fungurira imitima na roho zose kwakira ukuri n'urumuri by'Imana Data. Mutima wa Bikira Mariya uzira inenge, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Hubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuwe muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuwe muri kiliziya y'isi yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Mutima mutagatifu wa Yezu, fungurira imitima na roho zose kwakira ukuri n'urumuri by'Imana Data. Mutima wa Bikira Mariya uzira inenge, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Wowe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyara bo muri kiliziya yose, abanyabyara bari ku isi yose, abo tuziranye n'ab'umuryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye no mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, biturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Mutima mutagatifu wa Yezu, fungurira imitima na roho zose kwakira ukuri n'urumuri by'Imana Data. Mutima wa Bikira Mariya uzira inenge, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Hubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ingoma yawe igere hose. Icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose, Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Dawe Mana ihoraho, ngutuye amaraso matagatifu y'umwana wawe Yezu, nifatanyije na misa zatuye muri kiliziya y'isi yose. Mbiturira roho zo mu isukuriro, abanyabyaha bari muri kiliziya yose, abanyabyaha bari ku isi yose, abo tuziranye n'abo mu muryango wanjye. Amen. Mutima mutagatifu wa Yezu, fungura imitima na roho zose kwakira ukuri n'umuri by'Imana Data. Mutima uzira inenge wa Bikira Mariya, sabira abanyabyaha b'isi yose guhinduka. Hubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.